comment qu'on peut t'en vouloir dans votre cheval, dans votre cheval. Oh, il y a un bébé qui aime bien, il aime bien, il aime bien, il aime bien. Twatangiye sasa wowe ubu tuvugana wowe ko utungana n'umugore bimeze gute ubu tuvugana wowe ntabwo ugomba kugira n'ikibazo rwose wahuye n'ibihe bibazo ubu tuvugana wowe ugomba kugera gute wari amadeni amadeni nta amafaranga ngahe amafaranga ntabwo wajya kuri banke kuri banke ukagenda bakakuguriza amafaranga wenda nk'ibyo 100,000 n'ukugera gute ubu tuvugana umugore wawe nakurekure ubu ngubu turaje tubunge nge nabe naje nje nakurekure ubu tuvugana nakurekure ndakunze umugore wawe ndaje nanjye mbyunge nawe madamu ubundi amafaranga murimo gupfa nangahe nangahe n'ibihumbi ijana ibyo bihumbi ijana rero tuvugana njyewe naje njyewe nka papa w'umwana ibyo bihumbi ijana ntabwo mugomba kubipfa ubu tuvugana nawe njye kukungana n'umugore n'umugabo ntimukajya mupfa ubusa ntukajya mupfa ubusa turaje tubunge neza nta kibazo gihari urumva ntimukajya mugira ikibazo rwose turaje tubunge neko ndekurira akana kanjye nako kazagera gute ariko mujye bigenda neza kandi mukajya mupfa ubusa ubundi ko twabashyingiye twari tuzi ko mugomba gupfa ubusa ubwo turaje tuzamunge neza kandi ntimuzakajye mupfa ubusa ujyane kwa Gitifu wino nkujyane gihangane ndakujyana ndi bukujyane rwose ndayagwa nimugoroba oya ndakujyana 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 wampaye amafaranga yanjye ihangane mbabarire nuko
babariga uyishure amafaranga ya gusa ndagwa kuyagwa ndagwa kana kubiye kuno ndakujyana baje kugufunga ndakujyana kwa gitifu bagufunga kwa gitifu n'ugomba kuba yaduhoza neza urumva ko gitifu ari ugomba kuba yaduhoza nyishura rero mpa amafaranga yanjye wewe wajyushira mu gaciro nyishura oya shira mu gaciro ma nyishura oya wewe umva ibyo mvuga wikumva bya gitifu gitifu se yaraduhoza ndakujyana bagufunge abana banje baraburaye kubera wowe Ha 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 ha.